Mu minsi yacu turimo buri wese akenera kubahwa, gukundwa, gutinywa na benshi, kugira amafaranga, ndetse no buri wese aba ashaka no guhindura uko abantu bose bamubona muri sosiyete. Ibi ni imbaraga zikomeye cyane tutabasha kwigezaho, ariko benshi barabishobora. Benshi bifashisha uburyo butandukanye, bifashisha tekinike zitandukanye, bakabasha kugera ku cyubahiro, ku rukundo, ndetse no gutinywa, ndetse bagahirwa no mu byerekeranye no kubona amafaranga. Ibi umwanditsi bita Robert Greene yari bitugaragarije mu mahame 48 abinyujije mu gitabo cyanditse bita The 48 Laws of Power. Yanditse akagaragaza uburyo umuntu agomba kugera kuri ibi bintu byose. Ubashije gusoma igitabo cya Robert Greene bise The 48 Laws of Power, nawe wabasha guhindura ubuzima bwawe, ugahindura n'ubwo bagukikije, ugahindura uko bakubona, maze ugakungahara, haba mu by'iterambere ndetse no mu mibanire yawe n'abandi. Muri iki kiganiro tugiye kugenda tuganira kwa ayo mategeko ya Robert Greene yanditse rimwe ku rindi, kugira ngo natwe tubashe guhinduka. Aya ni amategeko y'ubuzima azadufasha kubaho neza. Itegeko rya mbere rero rizagufasha kubaho neza nk'uko bigaragazwa na Robert Greene mu gitabo cye bise The 48 Laws of Power. Itegeko rya mbere rigira riti: Never outshine the master. Ntuzagaragare neza kurenza umuyobozi wawe. Always make those above you feel comfortably superior in your desire to please them and impress them, not to go too far in displaying your talents, or you might accomplish the opposite. Inspire fear and insecurity. Make your masters appear more brilliant than they really are, and you will attain the heights of power. Buri gihe uzahora utuma abakuri hejuru bose bumva ko bakurenze. Mu byifuzo byawe byo kubashimisha no kubatungura, ntuzagere kure mu kugaragaza impano zawe uko byarangira utabashimishije. Ibi bibe mu bwoba no kudatekana igihe uri imbere yabo. Ujye utuma umukoresha wawe agaragara ko ari umunyabwenge kurenza uko ari. Ibi bizatuma ubona imbaraga kandi ushyirwe hejuru. Iri ni itegeko rya mbere Robert Greene avuga. Mu gitabo cye yahereye ku itegeko rya mbere, arisobanura guhera ku rupapuro rwa 24 agera ku rupapuro rwa 30. Ubwo mubyumvishe, yavuze ko tudakwiye kugaragara neza kurenza abadukoresha. Agira ati: Nicolas Fouquet wari minisitiri w'imari ku ngoma y'umwami Louis XVI mu gihe cye cya mbere y'ingoma ye, yari umugabo w'umunyabuntu, agakunda gusohoka mu birori birenze kandi bihenze, agakunda abagore beza, akanakunda nanone ibihangano by'ubusizi. Yakundaga kandi amafaranga cyane cyane, ariko akabaho mu buzima bwo kuyasesagura. Fouquet yari umuhanga ndetse akaba n'umutoni ku mwami. Nyuma Jules Mazarin wari minisitiri w'intebe yaje gupfa, maze Fouquet wari minisitiri w'imari atangira kwitegura ko ari uzaba umusimbura wa minisitiri w'intebe wari wapfuye. Igihabanye n'ibyo, umwami yahise akuraho uwo mwanya wa minisitiri w'intebe ku ngoma ye, maze Fouquet akibyumva atangira gutekereza ko atakiri umutoni ku mwami ukundi. Mu gushaka kongera kubyutsa ubutoni bwe yatekerezaga ko yatakaje ku mwami, yahise ategura ikirori gikomeye kandi kirenze buri wese yatarigeze abona muri icyo gihe. Icyo kirori cyari ikirori cyo kwishimira inzu nshya Fouquet yari yateguye, maze avuga ko ayitura umwami bitewe n'uko ari we mushyitsi mukuru wari muri icyo kirori. Ikirori kitabiriwe n'abakomeye bose benshi mu gihugu cy'Ubufaransa, habazana abakinnyi b'ikinamico bagombaga gukina bari bimenywa bose mu gihugu. Ikirori cyatangijwe no kurya ibiryo bihenze ndetse n'ibiribwa by'akataraboneka mu gihugu cy'Ubufaransa. Ifunguro ryakurikiwe no gutura umwami indirimbo bikozwe na Fouquet. Bamaze kurya ibya nimugoroba, habayeho umutambagiro mu busitani bw'iyo nzu nziza y'akataraboneka, nuko Fouquet akomeza gutambagiza umwami mu ndabo nziza zari aho. Nyuma barashe fireworks zo kwishimira ibirori, nazo zikurikirwa n'ikinamico nziza yatuwe umwami. Ikirori cyamaze ijoro ryose, kandi buri umwe uri aho ngaho yatangariye iki kirori, avuga ko cyari ikirori kidasanzwe. Ku munsi ukurikiyeho Fouquet yarafunzwe. Nyuma y'amezi 3 acibwa urubanza ashinjwa gukoresha amafaranga ya leta, ariko
amafaranga menshi yakoreshaga ndetse yavaga no mu isanduku ya leta yabaga yabiherewe uruhushya n'umwami kandi n'umwami abizi. Ariko umwami yifashishije iyo dosiye kugira ngo abashe gufunga Fouquet. Fouquet yahamijwe icyaha maze ajyanwa muri gereza mbi irenze izindi zari ziri mu Bufaransa kuri icyo gihe. Yajyanywe mu misozi ya Pyrénées ahamara imyaka 20 yamugejeje ku gihe cy'urupfu rwe, ariko yari anafungiye. Louis XVI yari umwami w'izuba, benshi niko bamwitaga. Yari umugabo w'umwibone washakaga ko abantu bose babona ko ari mwiza kandi akashaka ko bahora bamuhanze amaso. Ntiyifuzaga ko hagira umuntu ugaragara ko amurenze, cyane cyane nka minisitiri we w'intebe, cyane cyane nk'uwahoze ari minisitiri w'imari. Maze ubwo yari amaze gufungwa yasimbujwe Jean Baptiste Colbert. Colbert yamenye ko amafaranga yose yavaga mu isanduku ya leta umwami yabaga abizi, maze Louis XVI nawe akagenda akayubakamo inzu ye nziza ndetse anategura ikirori cyiza cyari kirenze icyo Fouquet yateguye. Reka turebe uko byagenze. Ku mugoroba w'ikirori Fouquet yavuze ku budahangarwa bw'umwami. Ibyo yabikoze byose ashaka kugaragaza ko ari indahemuka kandi ko yiyeguriye umwami byimazeyo. We yatekerezaga ko ibyo biri butume yongera kuba umutoni ku mwami maze akagirwa minisitiri w'intebe. Ibihabanye n'ibyo, ibyiza byose yakoze byashimishije abitabiriye ikirori, maze bituma umwami atekereza ko inshuti ze zose zishimiye Fouquet wateguye ikirori kurenza uko zari kwishimira umwami wagiteguriwe. Bityo bigatuma Fouquet yikubira imbaraga, ubutunzi byari bikwiye umwami. Aho gushimisha umwami, ikirori cyasuzuguje ikuzo rye, kandi Louis ntiyari kubyemera na gato. Ntiyari kwemera ko hagira umuntu ugaragara nk'aho amuri hejuru. Umwami Louis XVI yashatse uko yikiza uwo mugabo wari umaze kwigaragaza nk'aho amushumbiza imbaraga. Nubwo Fouquet atari abizi, ariko yasaga n'ukoze icyaha kitababarirwa, kuko yari yishyize mu kangaratete ko kubuza umwami umutekano. Uku niko bigomba komerera mu buryo bumwe cyangwa ubundi umuntu wese ugerageza gupfobya ibyumvo bya sebuja, agatuma ashidikanya ku bubasha bwe. Ubwo ikirori cyajyaga mbere, Fouquet yari hejuru, ariko cyasoje agiye hasi. Mu mwaka w'1600 umunyamibare akaba n'umushakashatsi mu by'ubumenyi bwa siyansi Galileo yihaye umwanya mwiza. Yishingikirije ku bugwaneza bw'abamuyoboraga, maze ahitamo gukora ibyo bashaka. Uyu Galileo abicishe mu buvumbuzi bwe bwa siyansi, kimwe n'abandi bashakashatsi bo ku gihe cye, yafataga bimwe mu bice by'ubuvumbuzi bwe akabitangamo impano ku bamuyobora. Rimwe yavumbuye agakoresho kayobora abagenzi bita compass cyangwa se busole, agahereza umutware wagonzaga, maze afata igitabo gikubiyemo imikoreshereze yako agihereza abamedics. Aba bayobozi bombi baranyuzwe, maze biciye muri bo Galileo yatangiye kubona abanyeshuri benshi yagombaga kwigisha kuri icyo gihe. Uko ubuvumbuzi bwa Galileo bwabaga bukomeye uko ariko kose, abayobozi be bamwishyuraga binyuze mu mpano, nta mafaranga bamuhaga. Ibi byatumaga ubuzima bwa Galileo budahinduka kandi agakomeza kuba umuntu utifashije. Bigeze mu mwaka w'1610 Galileo yize ingamba nshya ubwo yavumburaga amezi ari ku mubumbe wa Jupiter. Aho gufata ubwo buvumbuzi ngo abugabanye abategetsi be, ngo afate umwe amuhereza telescope undi amuhereza igitabo nk'uko yabigenzaga mbere, yahisemo kwita gusa kwa medics. Yahisemo aba medics kubw'impamvu imwe gusa. Yafashe mu mwaka w'1540 ahindura Jupiter imana ikomeye b'aba medics isumba izindi, abihuza no gukomera kwabo n'uburyo bari baraganje muri Roma. Galileo yahinduye ubuvumbuzi bwe bw'amezi yo kuri Jupiter ikintu gihambaye.
kuko bwagaragazaga gukomera kwa Medex. Yasobanuye ko inyenyeri zirabagirana zagaragariye muri telescope ye zikagaragara icyarimwe zari zihagarariye iyimikwa rya Cosmo wa kabiri. Yavuze ko kandi amezi 4 ahura nuko Cosmo yari afite abavandimwe 3 nawe wa 4. Avuga ko ayo mezi yizengurutsa kuri Jupiter nk'uko abahungu 4 bakomokaga kuri Cosmo wa mbere, akaba umwami wahanze ubwami bw'abakosmo. Ibirenze guhurirana, yasobanuye ko ijuru ryose rihagarariye ukwima kw'ingoma k'umuryango w'Abamedex, maze agaragaza ubuvumbuzi bwe. Hanyuma akora igishushanyo cya Jupiter n'inyenyeri enye ziyizengurutse, byose bishyikiriza Cosmo wa kabiri nk'ikimenyetso cy'uko izo nyenyeri, amezi na Jupiter bifite aho bihuriye n'umuryango we. Bigeze mu mwaka w'igihumbi 610, umwami Cosmo wa kabiri yagize Galileo umutekereza mu rukiko rukuru ndetse n'umufasha we mu by'imibare, maze atangira guhembwa bishimishije nk'umunyasiyansi. Ibi byari kudeta y'ubuzima bwe bwose. Iminsi yo gusabiriza no kuba inkoma amashyi y'abakuru yarishize. Mu ruhande rumwe, Galileo yifashishije ingamba nshya, yungutse byinshi kurenza uko byagendaga mu minsi yo gusabiriza. Impamvu irumvikana: abatware bashaka kugaragara neza kurenza abandi. Ntibita kuri siyansi cyangwa ubushakashatsi, ahubwo bita ku izina ryabo n'ikuzo ryabo. Galileo yavumbuye byinshi bitabashije kumuvana mu bukene, ariko ubwo yavumburaga inyenyeri zo kuri Jupiter, imiterere yabyo akayihuza no kwima ingoma kw'Abamedex, abatware byarabashimishije cyane, maze bafata umwanzuro wo kumuhindurira ubuzima. Abanyasiyansi ntibakomorewe kugengwa n'amategeko, ndetse ntibakomorewe no kubaha ababayobora. Nabo bagomba kubaha abategeka babo, kuko aribo bafite byose mu biganza byabo. Barebye nabi, ubuhanga bwabo bwaba inkomyi ku mutekano w'abashebuja. Akenshi uwahinda igihangano ashaka kumva ko arenze uwamuteye inkunga ngo icyo gihangano kiboneke. Abashaka kugaragara neza nk'umuhanzi, umunyembaraga, kandi akumva ko ari agaciro. Aho kuba inkomyi ku mutekano w'umukoresha wawe, ukwiye kumusingiza. Galileo yatumye Abamedex bamenyekana no mu bikari by'Ubutaliyani binyuze mu kubasanisha n'ubuvumbuzi bwe. Ntiyigaragaje nk'usumbya abamuyoboye ubwiza, ahubwo yatuye imbaraga neza zabo abasumbisha abandi bose. Ibanga ryo kugera ku bubasha: buri wese afite icyo atinya. Iyo wigaragaje muri iyi minsi kandi ukagaragaza impano zawe, ubyutsa ishyari n'urwikekwe mu bandi. Tugomba guhora tubyiteze. Nitwabaho ubuzima bushimisha bose, gusa kuba kuri hejuru ugomba guhindura umuvuno. Iyo bigeze mu gushaka ububasha, kugaragara ko urenze shobuja, iryo ni ikosa riremereye cyane kurenza ayandi yose waba warigeze ukora mu buzima bwawe bwose. Ntuzigere utekereza ko iminsi abantu bahindutse uhereye mu gihe cya Louis XVI n'Abamedex. Abakwiye kuba hejuru ni abami n'abamikazi. Baba bashaka kumva ko batekanye mu myanya yabo, kandi bakumva ko basumbya abandi ubuhanga, ubucakura n'ubwiza. Ni bibi cyane kandi birasanzwe gutekereza ko mu kugaragaza impano zawe no gutanga impano bizatuma wigarura urukundo rwa sobuja. Nibyo koko azasa no gushimira, ariko nyuma azafata umwanzuro wo kugusimbuza injiji idasamaje kandi idateye ubwoba, nk'uko Louis XVI yafashe Fouquet akamusimbuza Colbert wari nk'igishushanyo. Ntazemera ukuri, ahubwo azashaka uko urwitwazo maze akwikize. Iri tegeko ririmo amategeko abiri: ushobora kugaragaza ko urenze umukoresha wawe igihe wigaragaje wowe wanyawe. Hari abakoresha basebywa cyane n'ubuhanga ndetse n'ubugira neza bwabo bayobora. Mu bantu bose babayeho kuri iyi si ya rurema, abuzi n'abo utazi,
nta muntu n'umwe uzagira impano karemano nka Aristotle Manfred, igikomangoma cya Faenza. Iki gikomangoma cyo muri Faenza, uyu niwe wari igikomangoma cyuje ubwiza cyabaye mu mateka y'Ubutaliyani. Ibyo kandi byajyanaga n'ubugwaneza yagiraga. Mu mwaka wa 1500 Cesare Borgia yagose Faenza, ubwo umujyi wose umanika amaboko. Abaturage bose batekereje ko umujyi wose uhuye n'akaga kuko Borgia yari umugome cyane. Gusa byarangiye ababariye umujyi. Yagiye mu mitamenwa y'umujyi ariko ntiyica umuturage n'umwe, ndetse anemerera igikomangoma Manfred nabo bari kumwe kuguma mu gikari cye ntawe bakoraho. Hashize ibyumweru bike uyu mwami yafashe igikomangoma akijyana mu Butaliyani, maze nyuma haza kugaragara umurambo wa Manfred urimo urohorwa mu mugezi wa Tiber aziritse ibuye mu ijosi. Borgia yatangaje ko igihano nk'icyo aricyo kigenewe abagambanyi b'igihugu, ariko muri ibyo by'ukuri byatewe n'uko yari afitiye igikomangoma Manfred ubwoba kandi akamutinya bihambaye. Uwo musore yari akiri muto, yagaragaraga neza kumurenza, ntacyo akoze. Impano karemano za Manfred nuko yagaragaraga byateshaga agaciro kandi bigatuma Borgia ari umuntu udasamaje kandi udakunditse. Birumvikana cyane, niba udashoboye kuba ukomeye cyangwa uwo hejuru, ujya wirinda imikaka y'izo nyamaswa. Ubigenda utyo cyangwa wige guhisha impano zawe igihe uri imbere y'abantu bameze nka Borgia ndetse n'abandi bategetsi bose batishimira uko bagaragara bitewe n'abakoresha n'abakozi babo. Icya kabiri dusanga muri iri tegeko nuko udakwiye kwikorera ibyo wishakiye byose ngo nuko sobuja gukunda. Twavuga byinshi cyane turamutse tuvuze kuri benshi baguye hasi bitewe no gufata ubutoni bwabo bakabutesha agaciro, bagerageza kukigaragaza neza kurenza abashebuja. Ahagana mu kinyejana cya 16 mu Buyapani witwaga Sanitori Kyu yari umujyanama w'umwami w'abami Hideyoshi. Yari umutoni cyane ku mwami ku buryo yari yarahawe aparitoma ibwami, ndetse akaba yari yubashywe cyane mu Buyapani bwose. Ariko bigeze mu mwaka wa 1591 Hideyoshi yatesheje agaciro icyubahiro cy'uyu muntu, maze ategeka ko bamufata bakamufunga, maze akatirwa uwo gupfa. Bivugwa ko Sanitori Niyoki yiyishe, ariko nyuma haje kugaragara impamvu y'urupfu rwe. Bivugwa ko nyuma yo kubona ko ibwami ahavunikiye ikakongezwa ikindi, Rikyu yiyubakiye stati ibaje mu giti maze yambika sandari. Kandi sandari ku icyo gihe cyari ikimenyetso cy'ibikomerezwa, byari ibintu byambarwaga n'abakomeye. Ntiyagarukiye aho, ahubwo yafashe ishusho ye yikoreye ubwe, aragenda ayishyira ku muryango w'ingoro y'ubwami hafi y'urusengero, aho abakomeye n'abantu bose batambukaga bakayibona ku karubanda. Ibi byagaragarije umwami ko Rikyu ari umuntu utamenya aho akwiye kugarukira. Ibyo bigatuma yibwira ko ahwanyije ububasha n'ab'ibwami. Rikyu yatekereje ko umwanya afite ibwami ari we wigejejeho aho kubikesha umwami nyirizina. Tuzirikane ko tudakwiye gutesha agaciro imyanya yacu, kandi ko tudakwiye kwemera kuremazwa n'ubutoni duhabwa. Ubu kuri uyu munota buri wese twatangiranye iki kiganiro aramutse amenya ibyago biterwa no gushaka kugaragara neza kurenza abakoresha bacu, iri tegeko ryababera ingirakamaro. Dukwiye guhora tugaragariza abakoresha bacu ko ari abantu barenze cyane, kandi tukazirikana ko kubashimisha cyane kurenza uko bari bibangamira abandi dukorana. Gusa ibi nitubikora n'ubwenge tuzatsinda. Urugero nuko nuramuka uri umuhanga kurenza shobuja, uzagaragaza ikinyuranyo, uzatuma agaragara ko ari we muhanga kukurenza. Jya wigira intamenya, jya wigaragaza ko uhora ukeneye ubufasha bwe n'ubuhanga bwe.
jya ucishamo ukora udukosa duto duto tutagira icyo twangiza, maze ayo makosa uyifashishe nk'imbarutso yo kwisabira ubufasha kuri shobuja. Abakoresha bose bakunda kubona iyo abakozi babo baba ku bufasha. Igihe umukoresha abona ko umukozi nta bufasha musaba, ntabwo bimushimisha. Niba kandi wifitemo ibitekerezo byuzuye ubwija n'ubuhanga bigeze ku mukoresha wawe usa n'uwivugira muri rusange, umugaragarize ko inama zawe ari nyiramubande w'imyanzuro yiwe. Gusa nanone nubasha guca umukoresha wawe muri humye ukamurusha ubucakura, bizaba ari byiza. Gusa ntuzatume agaragara nk'umuntu udashoboye cyangwa ngo utume rubanda rutangira kumugereranya nawe. Igihe uri kumwe nawe, gabanya gusetsa abandi aho biri ngombwa, ahubwo ushaka uko watuma abari aho batekereza ko shobuja ari we wagatangaza kandi ko adasanzwe. Uzitonde cyane igihe uzabona wifitemo impano yo gusabana no kubana neza n'abandi kurenza shobuja, kuko ushobora kumutera ibicu kandi ukamubera ibicu bimutandukanya n'abandi. Umukoresha agomba guhora asa n'izuba buri wese azengurukaho, rikamuha ubushyuhe mu mubiri, agahora ahanzwe amaso na bose. Mu gihe ushaka kumushimisha, ujya wirinda kwigaragaza nk'umunyampuhwe, nk'umugiraneza. Uzirikane ko kwigaragaza nk'umugiraneza, umunyabuntu, byabyutsa ikibi utabasha kwikinga. Nibyo koko dukwiye kwigira kuri foke, bitaba ibyo tukishyura igiciro nk'icyo yishyuye. Nanone kandi dukwiye kuzirikana ko uko byamera kose atari intege nkeya guhisha imbaraga zawe igihe byakuzamurira ububasha. Igihe uzareka benshi bakibwira ko bakurenze, uzasigara ushikamye aho kuba inzirakarengane yo kubaho mu rwikekwe no kwishisha. Ibi uzabigeraho umunsi uzabasha kwigaragaza nk'umuntu uciriritse. Uramutse ubaye nka Galilewo, watuma umukoresha wawe arabagirana mu maso ya rubanda, bigatuma ushikama kandi ukazamurwa mu ntera. Ububasha buturuka mu kwirinda gusebya abakoresha. Kwishyira hejuru k'umuja si ubuswa gusa, ahubwo ni no kwirimbura. Dukwiye kwigira isomo ku nyenyeri, aho zimeze nk'izuba ndetse zigasa neza cyane, ariko iyo zigiye kwaka zakira kure y'izuba zikitarura. Iri ni ryo somo. Ariko nabwo tugarutse nka none, nk'umukozi nabwo si byiza kwigira agatebo kayora ivu. Ntitugahangayikishwe no kwirinda kurakaza bose duhuye, hari abo tugomba kugeraho tugasyonyora. Niba umukoresha wawe asa n'inyenyeri yazimye itagishoboye kumurikira rubanda, ntuzatinye kumushyira hasi. Ntuzamugirire imbabazi na gato, kuko uwo n'ubundi nta mbaraga zo kwibyutsa yabona. Uzapfukirana imbaraga ze, kandi niba ntazo yifitiye uzamufashe kugwa hasi. Uzakore, ukundwe kandi ugaragare neza kumurenza mu gihe gikwiye. Igihe uzabona afite intege nkeya, asa n'uwenda kwigwira, uzamurekeraho, kuko uzaba usa n'umushyize hejuru y'umwobo agomba kwituramo kandi atazawivanamo. Niba kandi ubona hari ukundi bimeze, ntukagire ubwoba bwo gusenya ibisa n'ibidahagaze. Ariko niba umukoresha wawe agikomeye mu mwanya we kandi akaba agaragara ko afite intege nkeya, cyangwa ukagaragara ko ushoboye kumurusha, ihangane utegereze igihe cyawe. Ni ibisanzwe ko umuntu agera igihe akaba umunyantege nke. Umunsi uzagera ubwo shobuja azagwa ubutabyuka. Nubikora neza uzabaho neza kandi uzabagirana kumurenza. Bakunzi ba Always TV Show, iri ni ryo tegeko rya mbere Robert Greene yashyize mu gitabo bise The 48 of Laws of Power. Ndaje mu kanya turi rya kabiri. Making sure ko subscribe kuri Always TV Show, like, comment, share kugira ngo tukomeze kuganira ku bintu byinshi bitandukanye.
ndabakunda.